nani? Ule soda. Si akufe mna muskile urumani. Si akufe. Ni mutu. Ni mutu yebe amefanya oni ule mkule ule garçon bakia pale. Ni ukuvuga ngo ibintu birakomeye kugezaho societe civile hano mu mujyi wa Goma irimo yandikira nanga. Umubwiriki mutware ibyo ngavuze ngo bishyire mu bikorwa uyu mujyi wa Goma ni ukuri mu bakora fanbase kuko turarengejwe. Abantu barimo baratwica kandi turimo kwica n'ibintu zose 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 zirimo zirahangana na M23 hano ku butaka bwa Congo. Ibi ni ibintu bigoye. Kuba mfari gisiyara sa kuri M23 ni ibintu bigoye kuko inshuro nyinshi babigerageje barakubitwa. Bakubitwa nande? Bakubitwa na M23 n'aba bahungu babo. Cyangwa se special forces ziri hari azoroshye abavandimwe. Harya ngo niba nabajya dushoka hariya hari abaga bataka abafarigese bari hariya n'aba FDR bikaba ngombwa yuko abo hejuru bari buhamagare bakavuga ati nyamuneka mudufashe muhagarare murinda aho ngaho umusirimu ku buryo bavuga yuko iyo binjiye mu rugamba ntacyo ngo gikwiye ku mukuru cyakenda tuba tubuhamagare kugira ngo bagifate kuko ni ngombwa kuko iyo umuriro bawakije baba bawakije nimba bavuze ati tuzafata kanyabayongo uyu munsi gisahini nuko biba bigomba kugenda baragifata nimba bavuze bati turinjira kanyabayonga ngo kubite FDR irimo kwima arimo gikwiye gusubira inyuma nuko biba bimeze aba bakiri papa bari hano ntabwo basanzwe haya ngo ni kiro papa 09 queen hari abo bita ba 09 queen hari ba kiro papa hari ba brigadier general ya abo barahabaye neza cyane ya baba abangaba bakukubitira zarendo bakagukubitira FD naza nkunda rubyina kuka kwimishwa bakabahabaye n'udushoka tw'abahungu ba eba umva iyo no operation operation hani kino amuvandimwe ko nta mikino yaba iyo muri mezona mezona zi aho ngaho iwanyu rero mu kibaya ikibumba utubwira uko impande zombi zirimo kubikora ubu ngubu ni ukuvuga ngo aha ngaha ikibaya impande zombi ziri kurebana ayingwe urwara indwara zishingiye ku muvuduko w'amaraso hypertension wikanga yuko ari ibyandujwe cyangwa ibyanduye cyangwa ukunda kugira ibibazo byo mu nda bidasobanutse urwara amibe cyangwa ugira ububabare mu nda bushingiye ku moko y'inzoka zitandukanye ugira ibibazo by'impyiko diabete cyangwa igifu cyarakurembeje hari abaganga biteguye kugufasha mu kigo cyitwa African Healing Help abangaba bafite inkomoko muri Tanzania bagakorera no mu Rwanda bazwi cyane mu kuvura bakoresheje ibimera inkomoko y'izina Healing Help Africa Healing Help na abahanga muri izi ndwara bafasha abagore bakunda kugira za infection mu myanya yabo yibanga uretse nibi kandi nabajyanama bazobera iby'ubuzima niba hari bitagenda neza mu mubiri wawe bagane muzagirana ikiganiro gishobora guhindura ubuzima bwawe bakorera muri East Africa yose kandi aho waba uri hose ku isi bakugezaho umuti mu kanya nka ko guhumbya bahamagare kuri 0788 83 26 68 Turabasuhuje tubifurije ibihe byiza nshuti bakunzi b'ibigwi TV mubana natwe mu makuru abakomeye arebara n'umutekano ubutabera politiki na diplomasi twibanda kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane cyane mu burasirazuba bwayo ari kubera intambara cyamiranyije M23 ndetse na FARDC nabo bafatanya ku rugamba tuita tunyarukira ikibumba tukahurira na Bwana Jemuve tuita tumuha ikaze cyane amahoro amahoro muvandimwe nimurahumeka neza ibintu nta kibazo uretse ibijyanye n'imyiteguro idasanzwe hano ishoboye kubya intambara ndetse n'andi makuru menshi cyane hari nta kindi kintu kidasanzwe Ubwana gukata telefoni kanga gucamo
ni mugore wa nabye mu gushaka makuru nda ahantu hatari network rwose ahantu zidapfa zikunze kuboneka hase navuze nise ya BM babikurasheho aya nago bandasaba nkura hehe si wowe se buri andakava eh baba data we no kuvuga ngo ahantu mbandi mba nahagenzi uko nta kintu kidasanzwe kiri buhabe kereka ibaye impuru yenzu gahura n'abazarendo babuze ayo batse nabo bamira yenda bakagusaba ikintu kakibima nibwo baguhitana bagusureshije ukayago ariko ahandi nta kibazo nta kibazo pe ayo ugwa guca kiugahita uhamagara wa muvandimwe ni ari garafure ni ari petit frere harya ni petit frere ni garafure ni garafure taranduta n'umusaza ntibahita bakurekura se oya na ibyaterwa n'abakantatanze neza ugira ngo hano bapfa kukurekura gusa nawe watanga kantu nawe ari wese wara nuko wabwira ati bimure kwenda bagurira gatuka bakanywa bakavuga bati ngo mureke agenze gusa ntabwo byoroshye bwana munyamakuru ibintu hano byahinduye isura abaturage bariye karungu ibintu bimeze nabi cyane ugira ngo nawe honyine ko mbona na Israel na Iran byamaze kumera magabo Iran yagize gutya reka nabyo mbikubwireho gakeye nta kibazo rwose Iran yagize itya rwose rekura misile ngo drone zazo ziragenda zikubita Israel yarakaye ibintu byayangaye mu burasirazuba bwo hagati ntabwo biri bworohe intambara z'iki gihe se ko zose zishingiye ku bintu utamenya aba noneho bari kuvuga ngo nakasa mutwe ngo baratuzaniye intambara ya gatatu y'isi amerika yarakaye yari iherutse kuburira Irani ariko byarangiye Irani ivuze iti no enough is enough it birekura da ntabwo ibintu biri bworohe noneho ndumva isi yose hari igiye kunyirwa ntabwo tuhatinda reka twigarukire iwacu aho ngaho natwe ntabwo tworohewe turere muri Repubulika iwanya aho ngaho muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo aha uti byayangaye rero turabihera hehe tubihere mu murwa mukuru aho ushaka hose ndi tayari kukubwira irimo birahaturuka n'ibiri kuhabera aya masaha ndetse no guhera ku masaha y'ejo ko byari bimeze n'ubu ko bihagaze umurwa mukuru rero wa Kivu yaruguraho nigoma niho tuba tugomba guhera mu mutima mbona ndabona abaturage ngo bashaka noneho kuvamo bagahungira muri NEO za M23 ese birimo kubakundira biragoye badana munyamakuru bitewe n'ubwicanyi buri ahangaha mu mujyi wa Goma abaturage bariye karungu baravuga bati ntabwo uyu mujyi ari uwo kubamo reka twigire ahantu tubibona amahoro n'umutekano muzi yuko uyu mujyi wa Goma umaze iminsi wicirwamo abantu b'ingeri zigiye zitandukanye muzi ibyabaye kuri bariya abakozi ba sadiki muzi ubwicanyi bwagiye buba ahangaha mu mujyi wa Goma n'ibindi byinshi cyane biteye isono kubivuga ibyo byose rero abaturage bari kubibona bakavuga bati uyu mujyi wa Goma ntabwo tuwubemo ikiza ni uko twajya ahantu dufite umutekano ahantu bafite umutekano rero ni ahahe bwana munyamakuru ndakubwira yuko abaturage bari muri NEO za M23 iyobora igenzura bavuga batanga ubuhamya bavuga yuko nta kibazo na kimwe bafite ugasanga nimba hari umuvandimwe wabo uri muri NEO Fundes igenzura kumwe bakomyunikana bahamagarana ku matelefone ugasanga bo baravuga ati tumerewe nabi kabisa abaturage bakavuga bati ese mwavuye muri ibyo bice mukaza hano ku ruhande rwa M23 gusa kuva ku ruhande rwa FRDC ijya ku ruhande rwa M23 bwana munyamakuru ni ikintu kigoye cyane kuko hari amabariyeri n'akataramabariyeri abazarendo basoresha abafrdc basoresha kuva mu bice bya Goma ujya yenda mushaki cyangwa se ujya muri axe za Kibumba cyangwa se
ujya muri atse za Nyanzare ibyo byose ni ibintu bigoye bwana munyamakuru biragoye cyane ku muturage kwa travel biragoye kugira ngo umuturage ahanagire nicyo kibazo cyamaze kuba ikibazo gikomeye abaturage benshi barashaka kuva muri uwo mujyi waguma kubera ubwicanyi burimo burahakorerwa kuko twajyaga twumva bakanti vorera aribo bica gusa ariko ubu noneho umufaride arakwica umuzarenda arakwica umu FDR arakwica noneho abarundi bari hano bo baragasindwa n'Imana bafite ukuntu barimo barica abantu ugahita uvuga ati izimimbo ndakure koko zo kwa perezida neva kuko bo bica bitandukanye nk'uko abazarenda bica bimeze babica batese ariko kuki abarundi ubona baciye bugufi ariko ukumva ngo bakora ibintu bya danje bibi cyane bitabaho aba barundi bwana munyamakuru ni abagome cyane izi mbonerakure zo kwa neva abagome cyane n'abicanyi kabuhariwe abangaba bafite ukuntu bica umuntu bamuziritse bamuhambiriye bakamwicira nko mu bice bya Kiziba cyangwa se bakamwicira nko mu bice bya Keshero barangiza bakamuzana bakamushyira nka Kiziba ya mbere bamuziritse bamuhambiriye bakamunadaho muri make muze gusobanukirwa ese bamwishe n'abahe bamwiceje kabisa uko niko abarundi barimo barica abantu barabica ku buryo bw'indengakamere ku buryo bw'ubugome bukomeye cyane ibyo se birahura n'uko bitwara ku rugamba nibura ku rugamba nta kindi nabo barimo barakorerwa usibye kubafata bakabakubita bakabakubita nta kindi kintu kidasanzwe nabo kirimo kirabaho kuko ku rugamba barimo baratsindwa ku buryo bukomeye ahasigaye bakiraya mu baturage nabo nibo twabyita kwihimura sinzi nabo bakabica ku buryo bukomeye cyane kandi ku buryo ubona yuko nta kintu baba barimo babashinja abo bantu babishe ubwo wababaye nk'ingo yariwe akara ingo yakomerekejwe nabo si ukwica umuturage bakamunyukanyuka aba barica nabi cyane bwana munyamakuru ku buryo buri muturage wese arimo arasakamba avuga ati ese ibintu birangira ryari ese nk'ikizimukomeye kugira ngo shisekedi yumve yuko buri muturage wese afite akamaro mu gihugu cye n'uburenganzira bwe urumva yuko rwose ahangaha ibintu byamaze kuba bibi cyane bamuvandimwe urumva rero impamvu yo kuzamuka k'umuturage akigira muri nayo zamuka kugira ngo atatu irumvikana niba ari uko bari kubikora ikibazo ni uko badafite inzira zo kunyuramo biragoye biragoye kugira ngo uzagere ahantu intare ziri kuko impamvu bigoye ni uko uca kuri bariyeri nyinshi z'abafarige n'abazarendo kandi udashobora kwaca nta kintu ufite kandi gana munyamakuru aha ngaha ubukene burimo buravuza ubuhuha ibyo kurya ni ikibazo impunzi ni nyinshi ziyongera uko bwije n'uko bukeye urumva nyine ni ibintu by'ibibazo bikomeye biri hano muri teritwari ya Masisi mu mujyi wa Goma biri muri Rwindi biri muri za Kanyabayonga muri za Mushaki Goma ni irimo n'Inyiragongo se ngirango Goma ni muri Nyiragongo muri Masisi ariko wazaje ugatembera ino hamwa nzahaza ndacyabara iminota ntabwo nahiteze abantu bagomba kwishyira mu gisambu sha ni nta kibazo kuko waza ukareba ukareba ukuntu bimeze ukamenya se aho njya numva bita Kizira ni hehe ukamenya za Ndosho ugatembera ukamenya mu birere ugatembera Goma yose ukajya mu masantere yose y'umujyi ndetse nawe ukajya icyo akorera ubu ngubu bishyica abakozi b'inzu ubundi hose ukagerayo ukamenya amakuru y'ukuntu biba byifashe nzaza humura ahubwo nyibwirire ukuntu ngo sosiyete sivile yandikiye koroneye nanga yamwandikiye ibiki ni ukuvuga ngo ibintu birakomeye kugezaho sosiyete sivile hano mu mujyi wa Goma irimo irandikira nanga
Umubwiriki mutware ibyo mwavuze mu bishyire mu bikorwa uyu mujyi wa Goma ni ukuri mu maboko ya FARDC kuko turarembejwe abantu barimo baratwica kandi turimo kwica n'izindi zose zirimo zirahangana na M23 hano ku butaka bwa Congo. Abaturage baravuga bati nta kintu na kimwe noneho tukivuze no ku butaka bwa Congo turimo twicwa nk'amasazi kuko baragaragaza bavuga bati ubwicanyi bumaze iminsi bukorerwa mu mujyi wa Goma mwarababonye ari nacyo kintu cyatumye uwo bita Kanyuka avuga amagambo akomeye cyane. Uyu mugabo akomeje kwerekana yuko igihe kigeze kugira ngo ibyavuzwe byose bishyirwe mu bikorwa ndetse n'akarengane k'abaturage bari mu mujyi wa Goma karangiye no mu bindi bice bigiye bitandukanye hano ku butaka bwa Congo. Ijambo rikomeye risa nk'iryahumurije abaturage bari batanze ibaruwa kwa Colonel Nanga bakongera kumva bafite akanyamuneza ku kuba M23 igiye kuba yaza hano igahangana muri uno mujyi wa Goma. Abaturage baravuga bati mushyire mu bikorwa twararambiwe kwiga mutubwira muti mugiye ibintu kubirangiza mugiye kubishyira ku murongo ariko bikarangira ibintu mutabishyize ku murongo. Ibyo byose rero biri gutuma abaturage bandika amabaruwa amaretere asaba uyu mugabo kuba yagira icyo akora ku bijyanye n'umutekano muke urimo urabarirwa ku butaka bwa Congo by'umwihariko umujyi wa Goma akawukora mu biruha. Abaturage baravuga bati turembejwe n'abavarendo baratwica nabi cyane turembejwe n'imbonerakure ingabo z'abarundi zigize abasazi bari kutwica pe kibari kutwica ku buryo bukomeye cyane. Rero mutabare kugira ngo mukize ibintu birimo birakorerwa ahangaha ubu bwicanyi buraremereye cyane. Obita Kanyuka sinzi nimba itangaza asohoye wamaze kuribona ryakugezeho ni umuvugizi wa M23 mu bya politike. Sinzi nimba ryakugezeho mbere yuko twinjira mu bintu byinshi byagiye bitangazwa. Oya, nigeze kubona akantu gato yanditse katari kanini cyane avuga ati igihe kirageze ngo tugire gutya rwose ubwo bwicanyi burimo kuba bwirepeta busubiramo mu mujyi wa Goma buhagarare tubuhagarike nk'uko biri gutangwa itegeko na Felix Tshisekedi Tshilombo. Aravuga ati yanditse amagambo akomeye sinzi yenda nimba wanumva gukikomeje kamanza nkore kubivugeho nanjye nkubwire. Oya, ni uko nguko yanditse nta nubwo yarengeje ibyo ngibyo ni amagambo make cyane. Aya magambo rero yabaye ihumure ku baturage hano mu mujyi wa Goma ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye kuko hari abaturage bafite abavandimwe mu mujyi wa Goma ndetse hari n'abari mu mujyi wa Goma bafite abavandimwe mu bice bigiye bitandukanye. Rero iyo magambo yabaye ihumure abenshi baravuga bati M23 nitebuke nk'uko barimo baragenda babidutangariza kuko turambiwe yuko batubwira bati baraje nibadufashe bashyire mu bikorwa ibyo bamaze kutwemera twe nk'abaturage batubuhore ku butegetsi batubuhore ubwicanyi burimo buradukorerwa. Urumva yuko ibintu bitoroshye rero Kanyuka yagize gutya ahumuriza abaturage bari bamaze igihe n'icuraburindi bw'aha munyamakuru kubera ubwitanyi bumaze iminsi bubera ahangaha mu mujyi wa Goma kandi n'ubu gikomeje isaha n'isaha. Urumva irusasi ya ubundi ukarwumviriya abandi bakavuza akamu bakavuga bati hariho barangije. Ibyo bintu byose rero birimo byateza umutekano muke hano ku butaka bwa Repubulika na Demokarasi ya Congo. Akaba ariyo mpamvu nanjye ubwo kukuvugisha ahantu ndimo ndakuvugishiriza ari ahantu hasa nkaho yihishe cyane kure kugira ngo ibintu bitazajya bigenda nabi. Oya, jya winyegeza batazakugwa gitumo.
nago byoroshye wa muvandimwe kuko buri muturage wese uhura nawe urakora mu gikota da mugaga kwimishwa rakiruka kavaga tagiye kumuntu tapaye niyo wakikora mu mifuka wegeranye n'umuntu arahita kugendera kurebera ku gifana kamati akubwiye pistola kandangiza ata naye ngadata n'urwikekwe gu n'urwikekwe umuntu murangura akabanza gucekinga akavuga ati uyu tsumuza rembo urumva yuko abantu ntago batuje ntago batuje none uvuga ururimi rw'ikinyarwanda hangahe igoma ni ikibazo gikomeye cyane araduka wajya guhahamo wavuga ikinyarwanda ntibabigushe urumva icyo kintu yuko ari ikintu kimaze kurenga ubushobozi bw'abantu ibintu byabaye bibi cyane hano yego ubwo rero Lawrence Kanyuka yasubizaga uwitwa Professor Dr. Fred Kaniki nawe wari wamaze kwandika kuri Twitter avuga ati ababaza rero bigize inyamaswa y'inkazi aha mu mujyi wa Goma ati nta munsi n'umwe urashira nta munsi uri gukurikirana n'undi hatavuzwe ubwicanyi bukozwe n'ababicanyi badanje muri uyu mujyi ati rwose ati nk'ubwicanyi bwabaye kuri tariki ya 10 ngo nibwo yatanze urugero burebana na Baraka uyu ngo ni umuhungu wa Sadiki waru Sadiki so mucuruzi se wavuze niwe mucuruzi mucuruzi Gwe mu Baraka rero umuhungu wa Sadiki ngo ni umugabo ngo wa mugani ngo ukomoka muri za Bunagana ngo ufite amakampanyi kandi ngakora ubucuruzi buhambaye ngo ubu rero ngo iyi situation yatumye ngo do guhera kuri ubwo bwicanyi ngo byatumye agahengwe kari gasanzwe kamenyerewe muri Goma kanyurwamo nyine umujyi wa Goma utangirana n'ubwicanyi buraho bwa buri munsi ugenda bwirepeta bwisubiramo bityo rero Lawrence Kanyuka aravuga ati igihe kirageze ko ibi bishyirwaho iherezo kuko ubwo bwicanyi turabuhaze umujyi wa Goma ugomba kurokorwa ese ababo ntibahera mu magambo bwanaje muve kuki M23 Alliance Fleuve Congo idashyira mu bikorwa ibyo yiyemereye iri hahandi ni hehe za kiwanja kiwanja yego kubera iki ni ukuvuga ngo bwana umunyamakuru ikintu nakubwira kuri iyo ngingo ntabwo M23 ihubuka ntabwo ishubuka kuko ihubutse hari byinshi wangiye aba ni abantu bazi agaciro k'ikiremwa muntu kandi babanza gutegura ibyo bagiye gukora rero kuba baravuze yuko bagiye gukora kiriya gikorwa kandi tukaba tuzi neza yuko hari ibimenyetso byinshi bitwereka yuko noneho ibyabaye mu mwaka w'2013 bitazongera gusubira ibyo byose hari ikintu byerekana kidasanzwe ni M23 imaze gufata ibice byinshi muri axe za Masisi muri axe za Nyiragongo muri za Rucuru kugezaho FARDC isigaye n'ahantu ifite gushyira ibintu byo kuba yagaba ibitero ngo ivuge ngo aha hantu n'ahantu hanyaho kuba twahahagarara tugahangana na adi yahatugezeho urumva yuko basa nkaho badagifite nari icyizere cyo kuba barwana ubwo rugamba ngo barutsinde nakubwiye abagerageje kwataka mu bice bya za Minova ibyababayeho bwana munyamakuru ndetse ibikoresho byafashwe ibyo byose narabikubwiye ibyo byose rero birimo birere abaturage icyizere birimo birerekana yuko M23 y'ubu atari ya kera rero ku kijyanye no kuba yenda ku bijyanye no kuba bafata umujyi wa Goma nanabara yuko ariwo mujyi usigaye kugira ngo tuvuge tuti ibice byose byo muri Kivu y'Amajyaruguru bisa nkaho byamaze kwekerwa cyangwa se kugerwaho nabyo ni ibintu biri bugufi aba ni abagabo batangaza kandi bagashyira mu bikorwa nimba bavuze iki rwindi yose tugiye gukubura tugiye gukora amasuku bakora amasuku
nimba bavuze ko ibice byose abaturage bahari bagomba kubaho bacya bakabaho batunganye bagakora imirimo yabo birakorwa rero ikintu nabwira Tshisekedi ndetse n'abarinzi umujyi wa Goma ufite uko agenda yagenda hakiri kare akikuriramo akarenge hakiri kare yakikuriramo akarenge kuko ibintu isaha n'isaha bishoboye kuba ahagoma nyumba ati M23 iraherekeje zamenye yuko kabaye kandi si kera ibyo bigomba kuba umunsi byaba cyangwa ejo bikaba isaha n'isaha byaba kuko M23 ntago ifite ubushobozi bwo guhangana byibura na FARDC bagahangana umunsi wose imigomo itari yavamo ntibishoboka ntabwo bishoboka yego reka rero tujye turacyari n'igoma ariko ubundi imyigaragambyo yo gukuraho ubuyobozi urabona ishoboka ko mbona ngo bayipanze ngo societe civile ibintu nk'ibyo imyigaragambyo yo gukuraho abayobozi ibyo byo birashoboka cyane mese yakuyeho Kotandima ntabwo unyizi ubwana n'inyamakuru Kotandima se ntiyahamagajwe na ya myigaragambyo n'ubundi nanone si n'imyigaragambyo kwa kundi abawaza rendo bari mu rusengero bakabarasa noneho agahabwa gukinshasa ariko yari imyigaragambyo yari imyigaragambyo konguba yari imyigaragambyo noneho rero wenda ubwo nibyo ubu ngo bimeze bite ni ukuvuga ngo rero ibyo abaturage batekereje ni ibikorwa by'inyamibwa bishoboye no gutuma n'imiryango mpuzamahanga ibona yuko barimo baratanga aba M23 kuko bikwiye kugira ngo bigarire ibice by'umujyi wa Goma kuko abaturage baravuga bati turembejwe n'ubwicanyi bukorerwa mu mujyi wa Goma imiryango mpuzamahanga irabira ndetse n'ubuyobozi bw'umujyi wa Goma birabwira ariko ibyo byose nta kintu barimo barakora abaturage rero bakavuga bati igihe kirageze kugira ngo natwe turwanye uburenganzira bwacu tutagoma guhagarara kandi turimo twitwa bene aka kageni niyo mpamvu uri kumva ati hari imyigaragambyo irimo irategurwa kandi aho izabera izafite iko z'akantu ntabwo byoroshye aha ngaha muvandimwe we reka turebe ko baza kubishobora ariko wa mugani bikomeje no kuba kasa mutwe aho ngaho kuko ndabona umusirikare wa FARDC yishwe n'abaturage ariko nawe yashaka gukora amajaba aho ngaho ni ukuvuga ngo uyu nguyu yagize gusa ashaka guhohotera umumotari niko yajya abaturage bamunyutse bamuhuza n'umuhanda kumuhuza n'umuhanda ni ukuvuga iki bamufashe wahaca n'ikinyabiziga imodoka ikaze igacaho neza ufite bamwishe bamuryamisha umuhanda barangije ikinyabiziga kikaba kinyuraho ahwana na kaburimbo neza yabawe omba umuvandimwe kakubwiye umuturage ni hano nawe amaze gusobanukirwa agaciro afite mu gihugu kuko kuba aba bagabo bariho banayoboye kandi nabo ni abaturage ni ukuba hariho umuturage rero ibi bintu FARDC bikoreshwa ibi bintu abazayendo bikoreshwa ntabwo noneho barimo barabyumva na gato baravuga bati twebwe tugomba guhaguruka tukarwana ku magara yacu kuko turabona ibya Tshisekedi ntawe ugomba kubyishinga nibwo muri ubwo buryo rero batarimo barashaka umusirikare wese ugerageza kugira nabi mugenzi wabo baramuherada baramupanguranya vavu aha nta mishimiki ihari buri muntu wese arirwanaho nimba umuturage agushoboye uyu musirikare uri mu makosa arakwitendeka yakubiti noneho ikintu gisekeye n'abaturage ba hano basigaye baza imbunda ikimbunda arakikwambura agahita kikurashisha urumva bose babaye basirikare
anga akubera imbunda nyinshi ibibazo by'abaturage abantu bose babaye urumva yuko rero itoroshye urumwe wese urumva yemereye kuba yakubomorada ubwo abaturage babanje kumwambura imbunda ego tata we abo ni ukuyikwambura bagahita bagucucuma aha umugize ni hatari reka tujye inyamitabo aho mbona amakuru avuga ko hari umugabo wafunzwe azira kuba njira wavuga ikinyarwanda njira w'imirima wavuga ikinyarwanda ibyo bivuga kuba njira w'imirima ubwo ni ukuvuga iki wowe ntabwo uri kubyumva uyu nguyu yari umwe mu bagira gutya bagakontorora bakajera imirima nyine y'abavuga ikinyarwanda ubwo nawe mu bwoko bw'abatutsi uyu nguyu rero afashwe n'abazarendo amazisi afashwe nuvuga ngo yayicungacungaga akayibyaza umusaruro mu buryo cyangwa se ubundi ba nyirayo ntabwo ari bahari nabo baba bahari nta kibazo nta kibazo nabo baba bahari ariko uyu nguyu abazarendo bamufashe muri Nyamitabo bamaze kumufata baramufunga ariko barimo baraka amadolari 1000 abaturage ba Wazalendo baraka amafaranga Abazalendo bari kwaka amadolari 1000 kugira ngo bamurekure harya konga igira amadolari yayo cyangwa ni amadolari nyamadolari ikoresha ni amadolari nyamadolari yego ntabwo byoroshye njye numvaga ari amakongomani ahubwo amakongomani z'ifaranga ry'iri kongomani ko riri hasi riri hasi cyane amakongomani ari hasi n'amanyarwanda arayaruka none se ayo madorari ubwo barayahabwa ra ni ukuvuga ngo abazarenda ukabaha amafaranga barakwica byanze bikunze bakakwica ubwo ikintu kiri bube vuga n'amanyamakuru ni ukuvuga ngo bamwe mu baturage bari bujye gusaba imbabazi yenda bajya bageze bumvikane nabo batangiye dukenda bamurekure ntiwamiya ariko hano ubwicanyi bwo burakorwa nta kindi kintu wakora kuko mutamwitayeho baramwica niko biba bimeze rwose baramwica ubwo ni ukuyatanga da nta kundi bakarokora ubuzima niba ari cyo gisigaye yes isake imyitegura imeze ite ku mpande zombi ni ukuvuga ngo ku ruhande rwa 2023 aho ntitwava tutahabuze ahangaha naho ni mu izingiro neza neza yewe data aha ntabwo twabona ko havuga mu mpande nyinshi ahangaha ku ruhande rwa 2023 ku myiteguro yabo bameze sawa cyane bameze neza cyane kuko barimo barakubita duri ahaturutse hose n'ahagerageje kwihumuriza baramuhumurirwa bakamuhonda muri akise za shake badese iradipuwinga uko bwije n'uko bukeye mu bice bya za bambino mu bice bya za mugunga aho hose baradipuwinga bando bakadipuwinga gusa aba M21 bari mu bice n'ubundi bya za mushaki baba babariba neza cyane abari muri za karuba baba babariba neza cyane ndetse na za shasha abo bose baba babariba neza cyane ku ruhande rwa M23 bahagaze bwuma bafunze bukwasi nta kibazo na kimwe bafite baba bategereje bati faridefe nibeshye yatakitse arasigaye babakoremo akazi amakamyo sinakubwira y'abafaridefe yavuze abazarenda abarundi ajya muri izi akisi kugira ngo agerageje ko M23 izahumbyaho gakeya bagahangana ariko ibi byose nakubwira yuko nta bidasanzwe ni deployment no kugerageza gutera udutero shuma bagasubizayo nta kindi kintu kiri kazi kirimo kirabahahawe nta gikaze nta gikaze pe
pande zombi ziracyari mu bintu bisa nk'imyitegura abona uko urugamba rw'umuriro rutari rwaburugamba bambiro nta kintu kiri kwabera bambiro no dufasu duke tuhavugira tukongera tukazima nta kindi kintu kidasanzwe kandi ko dufasu ko turamenyerera urumva yuko rero nta bindi bintu bikaze kaze ndashaka rero ubwo niba aho nta kintu kidasanzwe gihari twigira irwindi ahangaha umaze iminsi ubwira uburyo ki ruri guhinana ndetse ari nako ibintu bya diplomate biba ari birebire cyane FRDC ngo yabishaka kurasa kuri 23 ngo buryo buhanitse cyane ariko sinzi niba biza kugikundira ibi ni ibintu bigoye kuba FRDC yarasa kuri 23 ni ibintu bigoye kuko inshuro nyinshi babigerageje barakubitwa bakubitwa nande makubitwa na 23 n'aba bahungu babo cyangwa se special forces ziharaze woroshye umuvandimwe harya ngo niba niba nabajya dushoka ariya harabaga eh bataka aba FARDC bari hariya n'aba FDL bikaba ngombwa yuko abo hejuru bari buhamagare bakavuga ati nyamuneka mudufashe muhagarare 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 murinda aho ngaho umusubiri ku buryo bavuga yuko iyo binjiye mu rugamba nta cyombo gikwiye kumukuru cyakenda tuba tubuhamagare kugira ngo badufate kuko ni ngombwa kuko iyo umuriro bawakije baba bawakije nimba bavuze ati tuzafata kanyabayongo uyu munsi gisahini nuko biba bigomba kugenda baragifata nimba bavuze bati turinjira kanyabayonga ngo kubite FDL irimo kwima arimo duhite dusubira inyuma nuko biba bimeze aba bakiro papa bari hano ntabwo basanzwe nkaya ngo ni kiro papa 09 queen hari abo bita ba 09 queen hari ba kiro papa hari ba brigadier general abo barahabaye neza cyane ya baba abangaba bakukubitira zarendo bakagukubitira FD na za nkunda rubyina zikakwirimishwa bakaba habaye n'udushoka tw'abahungu babo ya baba umva iyo ni operation operation nta mikino wa muvandimwe ngo nta mikino ya baba iyo ntibi meze nabi meze nabi turasoreza aho ngaho iwanyu rero mu kibaya ikibumba utubwire uko impande zombi zirimo kubikora ubungubu ni ukuvuga ngo aha ngaha ikibaya impande zombi ziri kurebana ayingwe ku buryo bukomeye cyane ambushi za farambwe zimeze nabi abafaridc ababrakabota abarundi ndetse n'abazarendo bafite ubwoba bwo kuba bakataka M23 baravuga bati iyi misozi turamuka dukoze ikosa rikomeye bazadufatukubita mpaka badugeje mu mujyi wa Goma ugasanga niyo mpamvu batarimo kugerageza kwataka M23 ahangaha ndakubwiza ukuri byana abanyamakuru birakomeye ku ruhande rwa FRDC bamaze gusutara imbunda zabo ku ruhande rwa M23 nabo imbunda zabo bamaze kuzisutara isaha n'isaha naho nakubwira bati byakomeje gusa nta ruhande ruri kurasa uretse imyiteguro ku mpande zombi kupadirisha abasirikare kugenda basimbuza abasirikare bamaze igihe bazana abandi nta kindi kintu gihari kidasanzwe gusa isaha n'isaha bikomye nagushyiraho cyangwa nkakubwira ati nyaruka kuko ahangaha mu kibaya ndakeka muturanye mwebwe muraturanye kuko u Rwanda ahangaha ndakeka ibice bya za Kibumba abantu bari Gisenyi yo gukubise babyumva rero nawe waza kwiyumviraga naza kwigira gute aza kwiyumvira nkumva iki ukumva uburyo ibintu biturika ajya ngushaka nze pe uzaze utembere ruturu masikinyagongo urebe se abagarembe ni bantu ki
niri wala kubugira urele za FDL ariko ni yun hiti yungo abuka wana wakano kubushu kanyikarimu aya na ushukanyi kuko handa yufika mafaranga la kumeza kani mu Rwanda na mvitu muteka na mafaranga mamu ya siti amagawa we agatwe gato yangira nkarinda urugo ngo byoroshye nabo byoroshye niko ye yego yego agatwe gato yacankazane mu rusaku rw'amasasu koko biturika mu ya ntacyo ntango bakurasa wa muvandimwe ahangaze dushoye gufata umuhanda wa gomu bitu wetanga muri akizi za kibungo tukigira goma nta kibazo uzi giswahili se nkatura turye na kana kigenda aho ngo rero aho wakinjira bikanzi cyane gusa ntago umuntu akujyana hantu habi ariko nta kibazo kiba gihari sakantu kanika kushirije nikakuma ngo wakarishara oya hari naho wavuga ikinyarwanda nta kibazo yes bwana James urakoze cyane reka ngushimire kabisa nshimira n'abantu babadukurikiye aho babaherereye hose ku isi mu bice bitandukanye n'amasaha babafashe yo kutwumva bari mu gitondo saa sita nimugoroba nyamuneka mujye munatubwira muti turahabaye twebwe turi hano mu Rwanda by'umwihariko turahabaye twe turi hano muri Amerika muri Canada mu Burundi muri Uganda muri Congo Kinshasa mwese muba muri Katari muri mu Leta Zunze z'Abarabu n'ahandi mu Faransa na Belgique hose mujye mutubwira ko tuba turi kumwe bwana James reka nkureke ukomeze ukurikirana ibirimo kubera aho ngaho ku butaka bw'igihugu cyawe turongera mu kanya urakoze bavandimwe urakoze cyane Aya ni amata. Ibyishimo byawe biterwa naho wasohokeye umutuzo wawe ugaturuka mu mba mutima kubera kuruhuka neza nge nguhitiyemo Nende Hotel kuko niyigufasha gutuza utekanye kubera ko ariho uruhukira ukamera nk'uri muri paradizo Nende Hotel tugufitiye ibyumba byiza bifite igikoni cyihariye uruganiriro ubumeze nk'uwibereye iwawe restora yacu nigaruka wiyongeze Ngwino ni ibanga ryacu rihuruza amahanga inkoko ifirobwa ko kanya igiti coffee shop ibyumba by'inama aho gukorera ubukwe tunagukorera kandi outside catering nta mayobera hari kuko ni muri Gatsibo Rugarama ni ku muhanda neza wanaduhamagara kuri 0788 75 79 0 cyangwa ukatwandikira ugakoresha reservation